ajya kuza muri mifotla cyangwa muri minisiteri y'abakozi ba leta n'umurimo yaravuye muri minema hanyuma uyu Dr. Jean d'Arc Mujawamariya akaba yarahagaritswe ku kazi kwe n'itangazo rya minisitiri rivuye mu biro bya minisitiri w'intebe ku munsi w'ejo iryo tangazo rero rikaba ryaravugaga ko ahagaritswe kubera ibyaha akurikiranyweho RIB nayo izivuga ko ibyo byaha akurikiranyweho yabikoze akiri muri minema ariko umuntu yakwibaza ati ibyaha yakoreye muri minema ni ibihe nabonaga abagerageza kubitendera ibirari bavuga yuko bishobora guhuzwa n'igishanga cya Nyandungu none se ko abandi bavugaga ko ku nkuru nabonye niba ari ku gihe bavugaga ibijyanye n'amashyamba afere z'amashyamba kurusha kuzishyira mu bishanga ariko urumva ntabwo RIB yakubwira ibintu byose ngo iwe dosiye y'umuntu mu itangazamakuru nakari akaba babashyizemo bati ni dosiye irebana n'ibi nabyo burya sinzi nabyo ni ikirari cy'aho wakura amakuru mu buryo bwe cyangwa ubundi dosiye ye kuri ibyo waruvuze by'amashyamba amashyamba abamo byinshi nabagatabaza bigeze ku ndwara ngo ibintu by'amashyamba ibyumba amashyamba abamo byinshi amashyamba abamo byinshi nka politiki ya leta ibaho uburyo bwo gusimbuza amashyamba ashaje gusimbuza ni proje ziba zirimo amafaranga menshi unarebye ukajya niba warigezwa ku matere amwe n'amwe aho iki kintu cyo gukora amashyamba kibera usanga hari proje bihuje abaturage benshi irimo amafaranga menshi harabonegeze kubona basimbuzaga amashyamba bitangwa niba rijebeka mu burengerazuba hari mu majyaruguru nigeze kubona naho super mu majyaruguru nihehera mu burasirazuba muri Gatsibo mu mirenge ya za Kiziguro na za Rugarama urumva ni shene nini cyane irimo amafaranga menshi ariko mu bintu bijyanye wenda tuvuge no nibyo by'amashyamba hajemo by'amafaranga nta n'amafaranga bamakiye ya leta habaye kuyakoresha nabi habaye kuyiba urumva tuzayemenya mu rubanza ubu dosiye ntabwo irajya hanze harababitenderaga ibirari bakavuga ngo mu gihe yari muri minema urareba ko yari muri minema hagati ya 2019 na 2024 muri iyo myaka ishobora kubarirwa muri 5 nibwo Rwanda rwagize ibibazo ubwo turi kuri kesi y'amashyamba nibwo Rwanda rwagize ibibazo byo kugira umutekano muke hagati y'ibihugu birimo igihugu cya Uganda ndetse n'u Burundi noneho ngo muri politike y'amashyamba burya bajya bagira igihe cyo kuyasarura nk'uko wari umaze kubivuga yebo kuyasarura nyine bakaba banasimbuza yandi bakaba bayasimbuza yandi none hari igihe bashobora kuyasarura kubera ko yeze hari n'igihe bashobora kuyasarura kubera ikibazo babona ashobora guteza bijyanye na politiki iriho muri iyo minsi kuburyo amashyamba yateza ikibazo se ki nicyo ndivuga gushaka cyumve neza 2019 u Rwanda rwari mu bibazo n'igihugu cya Uganda iyo urebye ku mipaka y'u Rwanda na Uganda ubona nko wenda nko muri Gicumbi urabona ko ari amashyamba na karere kagizwe n'amashyamba naho za Nyagatare se buri hari iki koko na Nyagatare n'ahandi waza muri Tabagwe ukaza muri Rwempasha ukaza muri Musheri ukaza mu ki ku buryo hari ishyamba bwo ku buryo wenda ibingibi ngiye kubivuga ariko ndabivuga gahoro ku buryo ari wowe uri bubyumve gusa icyo gihe igihe hari ikibazo cy'ibyo bibazo nyine hari ahantu nabonye hegereye umupaka batemye ibigori n'amashyamba byari biri hafi kwera nk'uko iriho gitari nk'eshanu uvuye ku mupaka uzamukuza mu gihugu uri umwe mu bantu bazi iki ishyamba rivuze ku rugamba cyangwa kuba uburyo ryakoreshwa mu gutera ndivuga kugukurikirana ariko muradoda nk'abadoda mu kostimu nuko hanyuma rero umva se uriya mu mama buriya yize ibintu bya siyansi baramuzi yego ni umuhanga ariko nanone bikavugwa ko iyo yafashe umwanzuro cyangwa iyo hari itegeko ryashyizweho ubwo nuko rimeze nta flexibilité irimo ni itegeko nyine n'ese warishyizeho baba barishyizeho bakangura imuzanira rishyire mu bikorwa hari ibibazo se bihari hanyuma rero muri ibyo bihe bya 2019 ndashaka kumenya ko yatemye amashyamba yo gushukuramo indaki nicyo ushaka kumenya ahubwo yanze ko bayatema kubera ko wenda igihe cyo kwera kitaragera ngo hari uburyo batumvikanye mu bijyanye no kuyatema kugira ngo atange umwanya kandi babona agateje ikibazo ahubwo ubundi dogiteri ibyo ni ibivugo kubera iyo mpamvu ahubwo bari kumuha hajya porofeseri abaruta dogiteri
bari kumuha ipetirindi ryo hejuru kuko yari kuba aporoteje ibidukikije kandi biri mu nshingano aporoteje ibidukikije ariko ni politike nziza yego ariko ibyo bidukikije igihe se tubona shaburi reka kubwira ushobora kuba ikibazo yaguye nta itagera ihembe ngo mutangiye kumuzana mu mashyamba yo ku mipaka nayo hose kubera ko muhonze igihe kubera ko muhonye bari abagabo bamajya kati batangiye kumwoga runono igihe ibyo bintu proteja bishobora guteza ikibazo runono ariko kwa handi wa proteja ariko Derek waruzi yuko dukwiye no kugira umuco w'icyo bita presumption of innocence yego uyu muntu arakurikiranwe abantu batangiye kumutemera hitaka ngamashyamba yo ku mipaka mubonye se abitsinze nubwo niba atari disposal katari nibyo ngibyo urumva jewe mbona rwose abitsinze twa nta kibazo twaba dufite kuko muri ritangazo niyo abitsinze nta kibazo twagira muri ritangazo handitsemo urumva harimo amashyamba riga gucunga imishinga yo gucunga amashyamba muri ritangazo urumva nase kare mu mishinga yo gucunga amashyamba bikiri no mwiperereza urumva ni mu mishinga yo gucunga amashyamba abangamiye indaki we na mashamba hari ibindi none ufata amashamba uyahuze n'umuteka reka tuve kuri iyo ngingo kubona ibibazo muri isi muri no minsi ni ibibazo ntureba n'ubugubu ugize ibibazo we Derek urumva ejo wenda ukabaciye ahantu tera nk'umukobwa indwana wanga gutanga indezo bahita baza kwa Derek rero igihe ari kuri mikoro bikagenda gute yajyaga azamura amaboko akazamura bigakora ikimenyetso kimeze nk'ikitemewe ku isi dore ibimenyetso dukora babibyaza inkuru buriya guta muri yombi ni urugero cyangwa gukurikirana umuyobozi ni ikimenyetso cy'uko leadership ishimangira cyangwa wa muco wa accountability urumva kubazwa inshingano ukazibazwa wowe na mu buryo kuko uri abari umukozi wa leta ari inshingano ashobora kubazwa bijyanye no kutya amategeko ya leta abigenaho cyane ko yari nabizobereye yeguraga minisiteri y'abakozi urumva hakaba n'inshingano ubazwa n'amategeko yego iyo warenze umurongo w'ibintu biri administrative ujya mu bijyanye n'amategeko ubu kwanze uwo ni umuco yego rero niba ari umuco kujya turenzaho irindi taka byo biza kuba ikibazo sana sana kuno muntu aracyari umwere urumva ariko nago ntago byatubuza kureba uko gutsinda kwe ntago twe tubifiteho ikibazo kuko itango itangazo handitsemo ngo yirukanwe kandi twigeze tubona abandi bantu birukanwa nyuma yaho bakabona akazi ibyo rero ntacyo bivuze yirukanwe se uza ama Europe amaze kurya amushyira mu ntebe zikaraga iriya ni imwe mu kwirukanwa muri appointment nka mirongo aba appointed rero sasa rero ikibazo kiri muri rubanda cyacu tureka kubanza kureba inshuro yaba appointed tukareba inshuro yaba disappointed iriya ni imwe muri nyinshi izo yariye zirahagije urumva ntagende yibura aziburana bamushakira avoka urumva yiburane wabona nabitsinze ariko ubundi ubuyobozi budakurikirana budahana butabaza ntabwo bwaba ari ubuyobozi tugize inshingano za kiyobozi tugishaka reka zikora akazi kazo mwe kumutwerera ngo ase Dr. Jean Darik ni ministre mu byubahiro yari ministre mu byubahiro byiwe hagiye ikintu kijyanye n'iyo management yo ku mipaka ntiyanamenya abarimo kubikora n'ibyo kubona uko arimo gukorwa nta n'uwo bimusabira uburenganzira mbaze mbiguheho n'amakuru noneho biri muri interest y'umutekano si washatse kubiganisha na diplomasi n'iki byose yego baba we nawe yajya byumva kuri BNBFM uko byabaye bro ntabwo yakoresha ububasha byaje muri interi y'ibijyanye n'akantu karimo umute kano wukureho kano ntabwo ngushyizeho bikiri ku mute gusa utashyiraho kano kuri minisitiri ngo ni kiri abikandagiye mate nta na ripota yabiherwa uko bitekereza yabona byikora urumva hari ibintu biri ku rundi rwego izo ni indurubu rwose zo kumutemera hitaka kubera ko mubona urumva biriya biro byo kimihurura byatangiye kugira reka turebe noneho kimihurura yo hepfo hano reka turebe noneho kuri ku ngingo ya politike na tekinikalite muri minisiteri yabanjemo ahubwo hari minisiteri twibonera zicecetse zimeze nk'intare iri mu marumba urumva za minema za miniwati you see abantu bakibwira ko nta for instance nta kashe zibamo ariko gucunga nabi proje zijyanye n'amashyamba nk'uko RIB yabitangaje niyo hypothese dufite twanashingiraho iyo tudashidikanya hitamo speculation birimo amafaranga menshi ariko amafaranga menshi mvuga nabwo ntahanga nk'ibivuga ni menshi angana gute RIB rimwe riba rya leta urumva abe menshi aba ya leta ibyo byose rero nka ministry aba afite inshingano zo coordinating ibikorwa birimo muri ministry irimo amakashi menshi angana gute niba wenda baramubwiye gutera ibiti miliyoni 10
agatera igihumbi na magana ane ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo izo ibisigaye arabibazwa niba wenda barakoze proje nabi uziko bigeze abatekinisiye bigeze kuvuga ko ngo mushobora no gutera amashyamba menshi mukarenza urugero agatera ibiza amashyamba ubwo yagatera ibiza kuko baba bagomba kwibalansinga ni imibare buryo yakurura imvura nyinshi igateza ibibazo mu gihe nawe igihe atarahari yatezaga iki imvura yagwaga igasanga ntaya hari n'ubundi igateza amasuri n'ibindi amasuri ni iki kimwe n'uko iyo mvura yanaburaga hari no kubaraburaga rero ibyo umuntu yabazwa ni byinshi ariko ntekereza ko kenshi na kenshi ndumva ko nendaga ngo turebe no ku ngingo reka buretse Dr. Mujamaria ntabwo ateye imigeri ibiti urumva nta nubwo yagiye ngo yinaganikeho ajya amanura amashami ibintu birimo ikashi birimo ikashi zitagenze neza zo muri proje z'ibi ngibi tuzabibona kandi urumva ariko ibyo yabibazwa rero gusa bibajwe mu gihe kibi niko uzi gutegereza ko hajya ku kabineti yindi n'umuyobozi w'igihugu akarahira ukabona uzi kwirukana ngo wenyine na feri kazi burya afazaye twagera turi nka batanu tukaduhamagara uti se nawe wagiye ubu nawe uri ku mihanda niki ariko iyo wagiye wenyine ngiye baba wenyine hari umugani najyaga numva baca bavuga ngo urupfu rwa benshi ni umunyenga reka nta munyenga urimo urabeye toka shitani ariko sa nikoze ibyo mama uvuga muzi ko hano atuzengutse hari inkuba n'ibiki byose bishobora kuza bikaturangiriza icyarimwe hari umugabo twabanaga twiganaga ikaramu yawe yashize ufite utubazo ku ishuri n'iki kandi ukabona uri umukuru w'amafaranga urumva waragira ugatangira kumubwira sitori z'inkuba ukavuga uti kuko dushobora kuba tuganira gutya ukabona inkuba iraje irakwanuye ati kwanure wenyine urumva ikakwanura utiteguye n'iki n'iki nkeneye bitanu agahita biguhereza ati uzanye aferi z'inkuba ndabizi icyo ushaka abantu batinya urupfu ako kari agaciye murebo uyu muntu uyu mama yakoreye igihugu igihe kinini urumva buretse kugiyo igihe yakoreye igihugu dore ahantu ushaka ko tubanza kureba bamwambika ahubwo amaranka yakoreye igihugu igihe kinini agacikwa n'ingingo imwe dore ahantu ushaka ko wongera kudutera kutureba uko bimeze izo se ziteye neza cyangwa ziteye buhine ziteye bushumi bigenze gusa igicurubanza abadukurikiye nabo barabyumva baze kudufasha wasanga n'abakoze muri izo poroje z'amashyamba bafatikanyije kuyarya badukurikiye umuntu uyobora minisiteri ariko iyo minisiteri ikaba ikorerwamo ibintu atize n'urugero politike yayo na tekinike yo gukora ibyo bintu ni ukuvuga ngo abatekinisiye nibamuzanira uburyo ibikorerwa muri iyo minisiteri bigomba gukorwa ariko we akaba atarabyize arimo mu buryo bwa politiki gutera imbere cyangwa gushyirwa mu bikorwa kw'ibigomba gukorerwa muri iyo minisiteri bikaba byagira amahirwe yo kuba byiza biranganiye icyo nakubwira icyo nakubwira cyo nuko minisiteri n'urwego ruri politiki urumva ntabwo ari urwego cyane cyane ruri tekinike kuko uba ufite PS urumva uba ufite ba PS se si umubona hariya ko nawe bamushyizeho bamushyizeho nawe bajyane PS aba ari umutekinisi uba ufite abadeje batandukanye hanyuma rero PS ari na minisiteri zifite ibigo bizishamikiyeho PS niba ari umutekinisiye uriya akaba ari minisita noneho minisita akaba arusha PS ubushobozi mu gufata ibyemezo nibyo mvuga birumvikana PS naza akamubwira ati tekinikare bino bintu kugira ngo tubikore biradusaba gukora gutya minisita kubera yuko ibyo bintu atabyize bishobora kumugora kubyumva iyo atabyumvishe cyangwa se PS akaba yamubwiye ariko ibyo bintu bitekenitse akamusinyisha ibitari byo none se mu bibazo kubera yuko none se muri yaranishi mu murongo minisitiri ayobora minisitiri dufata urugero uve kuri PS niba ari umwegereye biterwa na minisitiri kwipanze none se minisitiri abajijwe hari ibyo bita interno audit urumva ba auditeri interne bo mu kigo runaka na za minisiteri zirabagira afite abakoropoleti n'abandi batekinisiye none se minisitiri abajijwe no gushyiraho itsinda rye bwite rimurebera ko ibyo bintu cyangwa abajyanama be bwite babishinzwe bamunyurizamo amaso mu bintu n'urugero urumva ngo abyitwaze abajyanama be bwite erega ashobora no kutabaza PS batari abakozi ba minisiteri se bacometse kuri biriti purize ya PS ku buryo bose babeshyera icyarimwe nicyo bita leadership niba uri umuyobozi rero ntabwo avanga abayobozi bambeshya dukora raporo ntabwo avanga abayobozi bambeshya tuzafatamo umwe bari ujya kuyitanga no kwemera raporo ubuhumyi rero ngiye maze kumenya yuko ibyo ngiye kukwereka ntacyo ubiziho ndi bukubwire ibyo nshatse ningira amahirwe ubyemere n'ubyemere numara kubisinya murajyana iyo ugiye kubeshya murajyana murabasanga bashoreranye
hanyuma ari kintu nashaka kuvuga cyo kidwenda kitarimo ni isesengura n'imibare myinshi nta muntu n'umwe ari wahabwa portefeuille muri cabine ngo ategeka kuyijyamo niba abona atayishoboye hazagira uruhagara avuga ati ibyo bintu turabibona mu rwego mpuzamahanga umuntu bakamugira nka PM nko mugongeza akavuga ati no hari uzi hano bahaye inshingano kazanga kubera iki batazanga sire batazishoboye hari uzi nyine ndashaka kuzamumenya akakwitwaza ibyo ngibyo none se okay, muri Afrika tuve hano muri Afrika hari uzi babwiye bati yobora hano muri uyu mwanya akavuga ngo ya barahari buriya ariko se abantu bose ndabaze miliyari imwe y'abantu basaga ndayizi imiyoborere yahuvuze nahangaha yewe ntabwo ndimwemere kuntamo kagozi kuko ushobora kuba uri umunyapolitiki uri muri cadre politiki y'obora ministeri noneho ngo abatekinisi bakumiramize ariko nanone njye nabireba muri angle ebyiri iya mbere hari ukukumiramiza ukemera ibyo bavuze kubera kutabizi iya kabiri hari ukubyanga kandi byari ibyo kubera kutabizi iya gatatu hari ukuba bameniye ko ari abatekinisiye no mukwiba ukavuga utugo ubwo mwabite imetero naya mukayiba ndabemeye ubwo birasobanutse ya gatatu kutayishyiraho bakajyana mu murongo mubi babiziranyeho babyumvikanaho ubwo yaravuze ati ahubwo nawe yarabahaye n'inama ati hariya muzatera imetero ahari igiti kimwe mujye mutera igiti kimara amashami abiri noneho kibarweho ibiti bibiri kandi ari igiti kimwe niba nari poroje y'ibiti miliyoni icumi urumva ngo tuzatera miliyoni eshanu ariko nurebera hejuru ubone ni miliyoni icumi uhereye ku mashami bifite ubwo nyine ayo n'amategeko twagarukagaho twashakaga guhuza ibyo umuntu yize n'akazi arimo gukora mu kigo runaka cyangwa muri minisiteri runaka ntabwo kuba uri meya byakunanira kumenya iby'abagitifu bakora kuba uri meya ntibyakunanira kumenya iby'abagoronome bakora n'abaveterineri kuba uri meya ntibyakunanira kumenya iby'inzego z'umutekano za daso zikora mu karere kandi utari umusirikare utari umupolisi kuba uri meya kuba uri umuyobozi ukavarinze icyo kintu ufite kapasite ya leadership yo kumenya ibyo byose ufite inzego zigufasha urumva wemerewe kwitorera abajyanama bawe bwite agatimu gato kakaguha inama ku kibazo rudasobanukiwe ntabwo witwaza urimo aho ngaho marishari we ariko ntaraburana 2015 haporopojwe gukora igishanga cya Nyandungu Gratonatan aze kuri mikoro 2017 Gratonatan gwe numfashe Derek igishanga gitangirwa gukora izikuru z'ibishanga ntabwo ndi buzivemo nguwe mu Rishari muri mu 23 kwari guruzi buturi kawanje mu buturi kunyarashaka gukora iki mu bishanga suze kariho bihisha mu gishanga tuvuga cyane.